Samantha! Karame mama. Ngwino hano. Umukobwa wanjye. Somebody Dore ugiye kwa nyogokuru. who will raise his everybody. Ugenda ibyo byo kujya mu telefone. Ni urugendo rwiza cyane. Sawa mama, wabonetse ko ngizari imbere. Oya, nta kibazo, genda ngwino tutabura imodoka. Sawa, bye. Yego. I saw you under strung up white lights dancing all alone. I wanna know you like I know every road. Mama, mwese ko mbona muri kurwana n'ubutaka? Fata ngo rwose. I never let you go. Oh, I don't wanna change who you Ijambo ry'Imana riravuga ngo ubwiza bw'umusore ni imbaraga ze. Ese bro, wiyemeje rero vuba akaryaro? Iraragere se. Kabamana ni danje wallahi. Umva, ibi ntabwo nabivamo umusaza. Fata agakino ujye kwifatira akantu. Okay. Uzahoze nka nimugoroba. Ahubwo uze gutaha kare, dore ntahateye n'ibisambo. Nta inkoko z'umweru. Sorry, ntahateye ibisambo rwose, tuza gufatira ku Ibisambo bisambo. nta igisambo kirya ikintu. Ujye wambaye n'ibikabutura wagira ngo ni ntuza kuko. Samantha, sha, nyine bwa mbere nkubona ntakubeshye, sha, ngenda kwiyumvishemo pe, numvishe mukunze rwose buriya. Noneho usigaye uhagaze neza mu minsi. Gute se, petit frère? Gasimba simba none niba byana noneho bumbereyeho. Reka reka reka, ahubwo batabye n'utungane twa nimugoroba tuze kurya nyine. Hari bito sister, urabona hari bito. Sawa. Sawa nta bito. Gusa Sha. Gusa mukuru wawe cyagira ngo dusanga turi kumwe nawe, yambwiye nyine yuko ankunda. Sha, gusa nyine sinzi ko byashoboka.